None se umuhungu nta mubiri afite? Akana karamucaho yambaye akenda. Barababwira ngo kwikwiza mukabigira intambara, ngo turi mu gihugu cy'iterambere, ngo ni iki. Ariko ni ukuri ko Imana ari ibintu byinshi baba barimo barabarinda. Reka mbibabwire, umwana aragucaho imbere y'Imana, ikariso ni hanyuma ya ntaho. Kwanza ubu ngubu bambara amakariso ni abaturage, nta mwana ukikoza ikariso. Uri kumva ibere riri mu kantu hano, hariho akantu gahisha imoko gusa. Umuhungu uri gucaho ni intebe, nta mubiri yambaye hano, adashyukwa, ntabwo arigera aza kugufata ngo akujyane mu nzu ye mujya kwishinzayo ngo mwabibonye ngo ku ma YouTube. Uri kumva uwo munota nta n'isegonda shawe buriya wiga wishinga iryo y'undi yawe ikarangara. Imbwa yiganye inka kurinya mu rugo irabizira. Wowe ugenda ngo noneho mwadukanye technique, ibinini. Ariko shaya amafarumasi leta yazayafunze, ngo iyo mwarongoranye ngo hari ibinini ngo unywa ngo muri 24 hours ngo kugira ngo ntutere inda, ngo icyo kinini kigura 10,000. Ninza kuri live nzakibazanira. Ngo hari n'ibindi unywa ngo kugira ngo udasama. Ubwo iyo ni gahunda yo kugira ngo badakoresha agakingirizo, ngo ntakurira bubumbo mu ishashi. Ese Feci Rwanda yazanye udukingirizo idushyira ku mafaranga make kugira ngo buri muntu wese agakingirizo kamugereho? Ese Feci Rwanda ifite agakingirizo ka Prudence? Uri kumva Prudence igura amafaranga angahe? Yabuzanye kugira ngo bubakize ibyo bibazo byose, kuko abo bana impamvu ugiye bibabwira ni uko arimo muza mugata mu mihanda, nanjye n'abandi n'aba runaka bakaruha bajya gufata abo bana, kandi nanjye mubona ko nta bushobozi bifitiye, nanjye nkiri kwiyubaka, nanjye rega nkeneye kubaho. Nanjye ubuzi, nanjye ngize amahirwe nkabona umuntu undera yaba nkoreye house party. Ntabwo ngiye mbyanze, house party ni fresh kabisa muri show. Ariko umwana iyo agufasha akakujyana inyuma ugakuramo ako gasiringi kawe, uba uzi ngo agiye kugushima, uba uzi ngo agiye kuhareba ngo umwereke ibitasugana, umwereke insya, umwereke ibigize igitsina cyawe. Nawe agomba gufata ikiwe nawe kigahura n'icyawe, bizavuka n'Imana ibizi. Ahubwo se bwo ko mubona n'ibyo binini bibaho babyibuka ko bibaye bidahari, uru Rwanda ko mwarwuzuza isegonda rimwe. Agakingirizo kabatwaye iki? Agakingirizo kabatwaye iki? Ngo nyine ngo Brian ngo uri indaya. Ntari ndi indaya, ndi kubabwira gukoresha agakingirizo. Ariko ejo ikintu rero nikundira aba, ariko mana abatipe bari hano mwa ndabakunda, mfite ikintu mbaha nta kibaho. Umuniga arayikudwinga ya original ishyushye neza, inanga zikaza zitogota zimeze gutya, zimeze nk'ikivuguto bashyize ku muriro. Uri kumva ejo ni wowe uri guhangayika, Brian ubu se koko wanguriye ikigoma, narayiguteye bakurongora nakumanikiye akaguru. Muzi kwishinza ku basitari, abasitari bararushye no kutabarongora ni uguhemuka. Umwana w'abandi arivira kuri stage yaririnze ku turirimbo two yikoreye, yava kuri stage ukaza umutuma. Erega wibuke yuko diki ye ntabwo ari sharijeri, diki ye ntabwo ari intebe, nta nubwo diki ye ari akabati ngo wenda ngo karaguma muri pozisiyo imwe. Ni umubiri, ni urugingo, iyo rwumvishe rushyuhagujwe cyangwa warutogoseho narwo rurashyuha. Urikumva yiviriye kuri stage avuye kwiririmbira uturirimbo twe yigiriye kwikora kwa Element no kwa Medbeat yihandagaje, avuyeho uraje umwishinjijeho, arakurongoye. Yamara kukurongora kubera ko ari umusitari uhita utangira kuza kumwegeka hamada ngo urabona rero ngo waneye inda, kwarazako mujye mubyimenyera. Nimwe hari sindigera mbona umusitari waje kubashegaho, mundusha kujya muri vestiaire ahantu biyicariye ngo murashaka kujya gusangira nabo amaturu y'ubuntu, wagira ngo ahubwo reka mbabwize ukuri, n'ibitsina byanyu, ibitsina byanyu ntibiruha. Uri kumva uba wagishyushye ushaka no kukimutamika no mu kanwa. None se we nakurongora uzagaruka nyuma ngo rero ngo waneye inda, mwibeshya mubeshyera abasitari ngo babateye inda. Mujye mubyimenyera. Mujye mubyimenya rimwe. Muba mwagiye kubashe, mujya kwishinza ku ba DJ, akiviraho yicurangiye, warangiza ukajya kumwishyurizaho, dore ko aba DJ bikundira after party, ukabayerera inyuma. Wabayerera inyuma, umuntu yamara kunywa agacupa nawe wahereye kare, umwikoresho tutagitwaye ku kibero cyawe. Uburana n'abanyasigaye bogosha bagasigaho akarongo kameze ngo. Ariko mani, ibibera ku isi, umunsi uzagaruka we tuzashya, turapfuye, turabereye. Uri kumva uguma umwikoreshaho intoki ze, ntago ari haje kino bakita gute? Ntago ari. Donc nareka mvuga ibindi. Ntago ari icupa ry'amazi, intoki ze zirakora. Ufashe intoki zawe uri kumushima muri touch, ni umuntu. Ufashe intoki zawe uri kumushima kuri convention, ni umuntu. Azabuzwa n'iki gushyuha narangiza muryamane? Ikintu rero kintera agahinda, amaze kugutwika inda, umubyeyi wawe seza yayagaye, nibwo aba akikwibuka. Ubundi ubanza aba yarakwibagiwe, akaba araje: "Umwana wanjye," ngo mwamuteye inda iyi ngiyo. Ariko RIB yaragowe. Mana we, Imana, niba hari umuntu uranga gukora muri RIB, Imana ijya ibaha umugisha pe, kuko mukora akazi kadasanzwe. Ibirego mwakira, Imana ijya ibahereza umutima ukomeye wo kubicamo no kumenya ukuntu mubinyuramo pe. "Umwana wanjye bamuteye inda." Bamuteye inda, ubundi ava iwawe. Umwana ufite imyaka 17, si wowe muvuga ngo ni under age? Umwana ufite imyaka 17 aba ari munsi y'amategeko y'ababyeyi. Niba ubona umwana atangiye kukunanira muri iyo myaka, umwana akagenda akajya kuraraguza mu basore ahantu utazi, uri kumva, ejo umwana akagaruka yahinduye imyenda utazi ngo yayikuye hehe, uwo mwana ntumwicaze. Kuki hari ibigo byabigenewe, hari Iwawa, hari Igitagata, kuki mutamujyana ngo bagende ngo bamugorore hakiri kare, ukarindiraho bamutera inda? Genda abwira abakobwa, umwana wawe ku myaka 17, can you imagine, arava mu rugo akajya muri show ntataye, agataha ejo mu gitondo. Urukumva, agataha ejo mu gitondo, ukamwakira, akaza azanye n'amafaranga utazi ngo yayakuye he, akayazana. Uri kumva? Mbabarira umbwize ukuri, abo bahungu murabashaka iki? Byagera ku basitari noneho bikambabaza. Abasitari bacu mubareke, umuntu arongora uwamwizaniye. Nta mu DJ w'umunyarwanda, nta muhanzi w'umunyarwanda ndabona ashurashura avuye kuri stage ngo aze kugigira abafana. N'ubu bamugigiye bashyushye, bavuye mu rugo bakubiseho inyogosho ngo ni za jogo, bazita ngo jogo, nayo nayibagiwe. Insa bazogoshe jogo, ukaza umusitari yiviye kuri stage, agiye guhita yinywera agacupa kugira ngo aruhuke, ni umuntu. None se ubu ngubu buri musitari wese ajya afata umwana wese amubwira ngo zana indangamuntu yawe? Ntimukarushye abantu. Ubu abana b'ubu ngubu baravumbuka. Araza urimo uracuranga, uri kuri stage, akaza icyana kikazajya kizunguza ikibuno, ukavuga ati "Walayi". Noneho rero mwataha biharaje, ukajya mu nzu y'umusore, ugahita umubwira nyine ngo nabagutije umupira ngo ukuremo ibyo wambaye ubanze uruhuke, ukazajya umubyina imbere, umwereka iyo jogo.